Umva se, umva se, hano ntabwo ari iwawe. Turaza guserera, turaserera bro, ngewe turaserera. Cameraman, utakoraho kamera, ngewe n'umujene turaserera. Nabonye ukunda ugira ubwiyemezi. Mbese hano niyo hano uno mujene arambaza iki? None se urambaza iki? Wahise nkakora ibyanzanye. Bikore nyine. None se njye urambaza iki? Ubundi nagusabiye kumfasha, ubundi waramfasha. Nyine njyewe urambaza iki? Icara nyine ukore ibyo byakuzanye hano niba ari iwawe. Mufite n'agasuzuguro sha. Fana aragira ati: "Va hano ugende." Ahubwo nawe haguruka ugende, atagusanga ukaneza ibibazo. Mbabarira ugende. Arakubwira ati: "Va hano ugende." Urabaza icyo aha ngaha? Stefani, reba nk'ubuzima baje. Oya, noneho uburyo uri kwitwara wagira ngo ni iwawe. Mwawe ibintu bakumenaho amazi. Oya, oya. Hano ntabwo ari Attention. urugo rwawe. Attention. Sore ukuntu urimo gutuma nitwara. Attention. Usohokane. Oya. Ujye. Hano ni ku bavandimwe. Imbere ya Fani wowe. Kumva neza. Ibyo bintu muba mwigize, ariko abantu bo hanze baba bameze nk'abafite ikibazo. Nkawe unyiciye gahunda man, wakomeza ugakomeza Hanze. ukanzanaho ibintu by'ubugoryi gutyo. Ntabwo wayinkubita. Wagahagarara. Ariko bavandimwe, uno muntu azasoza guteza ibibazo. Ya Canada ya Nyabugogo nakubwira. Bro, sore ukuntu ubundi uciye gahunda. Wagira ngo ntabwo wareba. Sore ukuntu Hanze. ese wamvuye inyuma ubundi. Nkenewe kuva mu Kuko umuntu ushaka, Fani, ko umuntu ashaka kurwana nanjye. Kuva mu bwiru. Reka ndeko, cameraman, shyira hasi iyo piki, shyira hasi iyo piki. Ndanashaka ko ibyo mwafasha byose mubisibe. None ni ugiye gutura umujinya. Ntabwo nshaka Niba bari kugusohora hanze, sohoka Ntabwo hanze. nshaka ko aya mashusho ajya hanze. Wowe se unegeka uburyo nkora Ese ufite amakosa? uburenganzira bwo kumfotora no gufata amashusho? Ndabufite. Ubu wese. Ndabufite. Nkwereke ikarita? Ngiye nkwereke ikarita. Iyihe karita se? Uri Ibi none ibi ngibi uri Ushinzwe iki nyine? Ushinzwe iki? Urafata ipiki muri kino gihugu, ipiki kubera iki nyese ko utayinkubita? Niba bagusohoye hano, sohoka hano Bro, ugende. siba ibyo bintu. Nanjye mfite ubutabera bwanjye. Siba ibyo bintu. Ubutabera se? Ubutabera genda ubuzane, ubutabera. Nyine siba ibyo bintu uba uri gufata. We nawe siba ibyo bintu nawe. Nibeshye ubikoreho, njye turaserera. Bro, bro. Njye turaserera. Mwese Iyo ndakaye. ndabahinga. Uhingana nande? Mwese ndabahinga. Ubwo rero uraje usansubire ntaho hari, baragutesheje ibyo wari ugiye gukora, ugiye Ntabwo kwanduza. atari ubugoryi bwawe man. Ejo umugore wawe hanze wakubyinga. Bro, wandetse man. Bro, wandetse man. Cameraman, kingura. Bahite bafunga. Ujya kura kamwe mafunga ngo ntabwo asohoka. Hano ni ku bavandimwe baba. Bro, wandetse man. Urandekura. Wandetse man. Ngiki ngiki. We Mana yo mu ijuru we, ibi byanzongereje burya ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Twongeye kubasuhuza mwe mukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ucyumva ibiganiro byacu uhita umenya ngo ni mubi. Nanone ushobora kumbona hano ugahita umenya ngo ndi mu muhanda w'amabuye, of course ndi kwa Rekera kwa Souvenir. Uzi rero ko mu minsi yashize ubwo mutipe nigeze kubahuza na Souvenir, n'ubundi nsanga ariyo, ariko ariyo mbaguye gitumo, nsanga rwambikanye, avuga ngo yakundaga na Fani, ngo none ngo Fani yaje gusezerana ngo mu mategeko, kandi ngo yari umugore we, ngo yaramufashaga buri kimwe cyose. Ibyo bintu bigenda bicanga abantu, bavuga ati: "Se kubera iki uriya muntu ntabwo yaba ari kubeshya, ntabwo yaba ari bya bindi byo kugira ngo buririreho nabo bahinduke ngo abasitari?" Ugasanga ntabwo ibyo bintu n'ubundi biri kugenda neza kwa Souvenir. Rero umunsi twagiye twasanze Fani ntaho hari, ariko mfite amakuru y'uko yagiyeyo, kandi Souvenir ashobora kuba yagiye ku kazi, kandi Souvenir nenze guhita mbimubwira. Ndavuga ati: "Reka mbanze ngereyo ndebe." Ndavuga ati: "Reka mbanze ngereyo ndebe uko bimeze." Ndabona akavura ari kenshi, ariko tugiye kugenda tubikurikirane n'ubundi turebe uko bimeze. Uyu munsi nazanye na cameraman kugira ngo urugamba rwitegure fresh, kuko uriya mujene yararakaye bya hatari, kuko nanze kumujyanayo, nyuma yahaza kwigezayo. Rero iyo ndamutse ngeze ahantu ari kugira ngo nshyireho kamera biba ikibazo, ariko iyo ndi kumwe na cameraman wanjye ibintu bigenda neza rwose, ugasanga ibintu ni ruzungu. Kuko ufite ubwemezi n'amahane bagapanze, none se nimuze dupange gahunda ukoze ubu. Ngira ngo mwamubonye gakeya. Mwari. Amenyera gura mujene we, cameraman, ngwino, ngwino nawe. Arakaza kuri mama ufatira kuryana. Waguteze. Mujene, bimeze bite? Waguteze. Nahise ko mbona noneho uciye ahangaha souvenir wamusoye. Si nguyu noneho. Ariko warabuze ibisubizo. Neza se ni umugore wawe? Neza fani. Wigeze aya kamera se, kamera se ndayishyira hano uko ngiye, buriya ntabwo iba iriho. Aya, abantu benshi bagiye babona aha ngaha uvuga ngo ubwo aho bita Fani, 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 Fani. Fani nawe nyuma nabimubajijeho aravuga ati "Ah, Fani yaravuze ngo ntabwo yaravuze ati Fani yaravuze ngo akuze kera uri uruhinja." Ngo rero gusa yibaza ukuntu uruhinja rukuze ejo bundi rutari rwamenya no gufura gusa ruza guteza umutekano ku muntu wakoze igikorwa nka kiriya. Ese Fani Subena arahari se? Ibyo nkora wowe. Subena arahari se? Wese uza kureba. Njye njye hano njyewe n'ubundi mba ndi kugenda nitemberera ndeba uko bimeze. Ese basi wakwicara. Rero urumva ndatunguranye igihe masanzu no mujene wanjye. Ndaganira nawe iki? Ni ngombwa no just tuzane bisanzwe. Nyine. Dore kandi ugaruye kamera, bro. Oya, ariko narebe, narebe, narebe. Reba ugaruye kamera. Ikintu cya mbere aba ari ukuganira. Oya cyane. Reka bakurebe, reba ukuntu uba wicaye nk'uwicaye iwawe. Noneho yangirwa mugabo ntayihari. Aho Ingerwa mugabo. Waje kumikira Ese sheri umugabo hano. wakwicaye hano tukaganira. Se sheri Kandi wawe muba muziranye. ko wasaze. Ase none ibi njyewe ibintu byanyu njyewe Ese biranyobera. n'izawe. Ni iz'umugabo ari kose. Ahubwo wowe muri kano kanya ko wavugaga ngo hano ngo niki, kandi akaba ariho ngo usanze wicaye mu muryango, bimeze bite? Ah, sheri icara hano tuganire ati. Oze muto. Dore uranarushye, icara hano. Ubuze ko imvura igiye kugusanga aha ngaha. Se wowe ufite ikihe kibazo? Subena nagusanze aha ngaha mwaserera uryete. Ese urishobora ko iri bugomba kuguma hanze? Urinjira mu nzu ugende wicare. Ah, Ubwo ngaha. hano ndisanga. Urisanga kandi bakubwira ngo nta nzu ufite aha ngaha kuko wanatuye. Ari kure umugore wanjye. Uwuhe mugore se? Se ubundi wowe ufite ikihe kibazo ubundi wowe? Ahubwo njyewe ndakubaza. Ahubwo njyewe mujya munsetsa. Niyo Njye mpamvu. ndakubaza wowe ufite ikihe kibazo ubundi? Njyewe nta kibazo mfite, ahubwo ikibazo mfite. Ndagusabye kumfasha bwa mbere ndabyikorera. Sibyo? Nikemuriye ikibazo. Ndizana. Banze ko. Ahubwo si ikibazo ari ugikemura cyangwa uri kugiteza? Unkurikirana n'ibikamera byawe. Ikibazo ari ugikemura cyangwa uri kugiteza? None dore wongera urayigaruye kandi ndayimena. Urayimena. Ubundi vana unagenda. Mbese hano ni iwawe? Nyine Ahubwo nawe vana haguruka Ahubwo nawe haguruka aha ngaho ugenda, hano ugiye nsanzwe mpagenda. Aya genda. Umva mani. Umva se, umva se. Hano ntabwo ari iwawe, turaza guserera. Turaserera bro. Njyewe turaserera. Kamera utakoraho kamera. Njyewe n'umujene turaserera. Nabonye ukunda ugira ubwiyemezi. Mbese hano niyo hafana uno mujene arambaza iki? Mbese none se urambaza iki? Watse nkakora ibyanze. Bikore nyine, none se njye urambaza iki? Ubundi nagusabiye kumfasha ubundi waramfasha. Nyine njyewe urambaza iki? Icara nyine ukore ibyo byakuzanye hano niba ari iwawe. Mufite n'agasuzuguro sha. Fana aragira ati va hano ugende. Ahubwo nawe haguruka ugende atagusanga ukaneza ibibazo. Mbabarira ugende. Arakubwira ati va hano ugende, urabaza iki aha ngaha? Se Fani reba nk'ubuzima ubayemo. Oya, noneho uburyo uri kwitwara wagira ngo ni iwawe. Banza urebe ubuzima ubayemo. Birakureba se? So waretse ubundi basi. Mujana niyemera njye nicyo mpfa nawe. Fani waretse basi. Twatangiye tuganira neza. Basi ihangane gatoya sibyo? Ndashaka basi kubona njyewe uri mu buzima bwiza sibyo? Ukava Ubuzima muri bwiza se se. Nahise njye ikintu nshaka kumenya, Fani yaje kubasura, yaje ku Ndetse hari ninde wari ufitanye nawe gahunda? Nta gahunda mfitanye nawe. Reba nk'inzu iri kubamo. Ntabwo bikureba, ngomba kubaho. Inzu ari kubamo se Ibyo biciro. nazo urayishyura, iyi nazo urayishyura. Ase ubundi wagabanije amagambo. Nazo urayishyura. Yewe, hari nk'ibintu Wamubajije. nibaza, njye sinyagira Wamubajije amakuru. byose. Uramubaza ngo Ese ino nzu ari kubamo, urayishyura? Ino nzu urayishyura. Reka njye naganiriye nawe, yambwiye ko atanakuzi. Ese Fani, ko wanyakaga amafaranga? Kwipasa muremure, wumvishe ko nakubwiye uzi Ko yanyaga- kwipasa Ah, ese muremure. ubundi wacecetse cyangwa ubundi Uzi kwipasa muremure. Kandi bro, nawe uri muri panga. Ariko ntuyasutamye mu muryango w'abandi nasoni. Ese Fani, Wagira ngo ni iwawe. ko naguhaga amafaranga, Wagira ngo ni iwawe uri kwipasa. nkayaguha nk'inshuti, sibyo? Nyuma nkayaguha nk'umukunzi, nkongera nkarenzaho nkayaguha. Aha. Ariko Bisobanura amafaranga wariye. uvuga. Na Sovena azabibone amafaranga wariye. Amafaranga Ufite menshi. ibimenyetso? Ufite ibimenyetso? Ese Fani, nabyo urabyibagiwe? Erekana ibimenyetso ko aya mafaranga wowe maje kukubona ubu ngubu, niwambwira ngo twicare ngo nongere nguhe ikiganiro tuganire. Reka sinzongera gukora ikosa. Erega wowe nta n'ikintu nshaka kuzongera kuvugana nawe, nta kintu nshaka kuzongera kuvugana nawe, nzaza mbyifashe. Nshaka kuvugana nawe, mbabariye wagira. Ariko Fani, ibaze nk'umwana wacu akorera ahantu heza. None se? Umwana wawe nande? Umwana wawe nande? Ariko Fani, njyewe hari nk'ikintu nshaka kubaza, ubundi uramuzi? Ntawe nzi. Fani, ntabwo Noneho uzi. nanakubwije, nta naho nkuzi. Fani, ntabwo uzi. Ntabwo nkuzi. Yarakwihakanye, ariko Fani tunaganira. Ntabwo uzi Keve mwakoranye, Ah, ibi bya Keve. mukundana, akaguha n'amafaranga byose agufasha? Urifatisha ibiti ngo ushaka kunkubita wowe. Keve ni inzira ijya. Urifatisha ibiti ngo ushaka kunkubita. Ndetse ugiye kunkubita. Keve. Ndakubaza iki? Ngiye ko ubu ngubu Abanyarwanda nshaka kubereka Nyine kuki uri abatipe b'iki gihe uri ubugoryi bagira. Kuri gutora inkoni. Wagira ngo abatipe baba barabaye hanze, baba barabaroze. Wowe urafata inkoni ugiye kunkubita muri kino gihugu? Ntabwo bibaho, no, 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 ntabwo bibaho, biba bisaba kugira discipline, papa. Hanze yarabaye cyangwa hanze ni ku muhanda? Hanze uba uvuga si ku muhanda? Fani, Ibaze ariko wambaye gusebera agapira mu rugo rw'abandi. nkifubika. Umupira wawe se hano ni muri butike? Wambaye agapira nkifubika. Hano ntabwo Ukifubika se kandi uri umukire? Hano ntabwo. Ariko se man, bro, ubundi nkawe ubundi uri mu biki? Nk'ubu wakubaza ibintu uri gushya warura, wavuga ko ari ibiki? Bano ni abavandimwe rega, mba ngomba kubashyigikira iyo Ko mbonye umuntu ukora amafuti. n'inyirwa mugabo we nabibwiye yuko Nawe nakagushyigikiye, ariko nzamukubitisha nawe inkuba. Reka. Wowe nanjye wowe noneho ibintu uzagukorera. Njye se njyewe uzaba umbaza iki? Nyamara ushatse wandeka mani, ukareba kunyitambikira mu nzira. Reka. None se njye nakwitambitse? Sibyo? Umva ibyo ari kukubwira, njyewe undeke, umva ibyo ari kukubwira. Na sibyo mbwira byose Umva ibyo ari birakureba. kukubwira, njyewe Wowe undeke. ntabwo bikureba ibyo ari kumbwira byose. Wavuze ngo uramena kamera, noneho nayishyizeho ahangaha, nta mikino wanza nawe. Fani, ufite ibyumweru 2 kandi ntabwo ndi bugusiga hano. Uri imana wowe? Fani, wumvise ko bari bugutware? Ufite ibyumweru 2 byo kwitegura, tukava muri uru Rwanda tukagenda. Murabe mwumva ngo Fani ngo barashaka kumutwara. Ntabwo ubwiyemezi ugira. Ngo Fani barashaka kumutwara. Ubwiyemezi ugira ubundi bukura. Ibintu wamujenewe rero, njye nakugira inama kenshi, ibi nta kintu byakumarira, ibi nta kintu byakumarira. Umfashe se? Umfashe iki? Fani, kamufashe. Uramufasha iki se? Ese winkoraho. Ase urabaza iki umugore w'abandi? Nk'ubu Suvena yahingutse yari agasanga uri kumukoraho, ko mwaserera. Suvena yahingutse agasanga uri gukora ku mugore w'abandi, nta kazi ufite ahangaha, urashaka kumufasha iki? Ikintu nagusabye kuwufasha njyewe. Ariko reba uburyo abareba kamera mujye. Fani mwiza. Wambabarira. Ni mwiza. Fani mwiza, umva se. Njyewe mbacaka kureka Abanyarwanda iherezo ry'ibi bintu. Njyewe ntabwo ndi bumusige. Ntabwo uri bumusige? Urabumujyana heza? Wanzanye. Umwana w'umukobwa ntabwo ndi bumusige. Urabumujyana heza ko inzoga twarangije kuzinywa, baramukoye, twarariye. Naho wowe uri kwiye kubikatisa ahangaha ngo chéri wanjye, ngo chéri wanjye, ngo chéri wanjye. Nayo ngiye kujya nkuvugira ngo nanjye kugarukira uvuga ibintu bizima, ariko kuva ejo bundi duhura ukavuga ngo nishyiraho kamera ushaka guserera nanjye, niyo mpamvu nta nkubona, mba mbona uri mu mafoto. Uri kunca mu ijambo. Njye no kukureba untera umutwe. Ngaho ngaho. Inzira yakuzanye ntayo uzi. Umva Fani. Bari kugusohora. Se bro, wazi ibyo ubundi wamuswera ubundi. Ese wowe wasohoka? Aze ngo kuba ushaka kurwana bagufunga bro, njye ndi umunyamakuru wemewe muri kino gihugu. Wowe mbese ukubideshire. Ngaho reba umuntu w'umusore, ngaho reba nawe. Se nkawe umuntu yakumenaho amazi. Oya, oya. Hano ntabwo Attention. urwanya. Attention. Se ukuntu uri gutuma nitwara. Attention. Usohokane. Oya. Ujye Na kamera se ko iriho? Niba uhagera. Niba ushaka gucomoka, icomoke. Umva Fani. Niba ushaka gucomoka, icomokere wowe uve hano Ntabwo agende. Mbere yuko Inzira yakuzanye ntayo ngo si. nyumva bwa nyuma mbere. Ntabyo numva. Reka ceceka, ceceka avuge. Ese wowe ko ushaka kunyumvisha ibyiwe? Awe wacecetse akatubwira. Okay. Nakubwira. Okay, Njye nyumva ntabwo bwa nkeneye nyuma. kumwumva. Ariko niba ari n'amafaranga ye, ibyo ngibyo biba ugomba Wari uhari biba wowe. bigomba Okay, kubaho. Fani, njye ngiye kuva hano, sibyo? Ngiye kuva hano ngenda. Biramfasha ntuzanagaruke. Ngo wawe ibyumweru 2 witegure. Wavuze ibyo uvuga Nyihanganire vuba basi. ukagenda. Nyumva nyine. Kandi Ase ugiye gutireta umugore w'abandi hariho na kamera. Ese bro, ubundi wancisha ngaho ubundi. Vuga ibyo uvuga vuba. Umva Fani. Vuga utanyegera ariko. Umva Fani. Vuga uri kure. Nanjye ndashyiraho amajwi. Navuge vuba, vuga vuba vuba. Nagutesha umutwe, bro. Nesha umutwe gute se? Ntega amagomba Fani. kubyereka Abanyarwanda ibyo bintu burimo. Kuko uribagiwe byonyine, uribagiwe ukuntu wagukundaga n'ukuntu nakwitagaho. Ahubwo rero Fani rero, niba nawe umusore koko wamuteye irihungabana, niba ari wamuteye irihungabana, Uribuka ukuntu mushiki wawe bagakwiye kugira ukuntu Sha bigenda. bro, wanditse man ko ubu ngubu ngeze muri moment itanyoroheye. Urabona afite Ese ihungabana. urajya kubona Abantu wavuze ibyo uvuga vuba ukagenda. bantu banjye. Ukuntu mushiki wanjye Anita man agukunda. None? Uribuka Abo Anita se uramuzi? Uribuka ukuntu mama wanjye byonyine akubaha. Uwo Anita uramuzi? Anyubaha ese ndi umukobwa? Nyine uwo bita Anita uramuzi? Ndamuzi. Hano mu kanya rero nawe ugira indimi nyinshi, mu kanya avuga ko utamuzi none. Anita niyo bahurira he? Uyu ni Keve. Undi ni Anita. None se wagiye kumenya mushiki we uyu nguyu ntiwamumenya? Kandi nanjye muranyura umusazi. Ah, yajyana nawe. Mbese Rero Anita ni nawe umuhungu? ugira amakosa menshi. Mu kanya ntabwo maje bwa mbere warinyemera avuga ati muzi ari umwana, mu kanya nkubajije ati ntabwo muzi. Urumva nawe uri gukora Ubona ari amakosa. mubwiye ngo Wahagaze ntabwo ku muzi, kintu nagira ngo kimwe, wahagaze ku impamvu kintu mubwiye ngo kimwe. ntabwo muzi. Nawe ujya umenya ibyo umuntu avuze. Ni impamvu navuze ngo ntabwo muzi, namubwiye ati noneho nanakwihakane sinanakuzi, noneho kuva hano ugenda. Hari ikintu ushaka kumva nawe? Fani, ibaze. Cyangwa nawe unasohoka Fani, aha ngaho byonyine umva imbere. Byonyine wabonaga iminota nifataga y'ubufasha washakaga. Ubufasha ariko ubwo Brother, bufasha ni ubw'ibijyanye Nta Nsaba brother, ubufasha, jyana nsaba jyana, nta ubufasha. brother, jyana Bro, jyana, nta nta kintu n'amasegonda cyanshaka. 30 Ibi yarenga n'ubu ni ngo amafuti, ibi ni amafuti. Washatse undi mukobwa, ubu birimo mu rugo Ahubwo niwe rw'abandi wari si ugutunze amafuti. mu rugo. Ngo niwe wari ubatunze nyine, niyo woherezaga amafaranga mwaryaga. Bivuze ngo Yarabivuze. Bivuze ngo twe nyine nta bushobozi Reba dufite, niwe agahinda, wadutunze. reba Ngo n'imyenda wambaraga niwe wayiguraga, ko yabaga yava hehe se? Mu Reba Bugesera agahinda. iwanyu yabaga yava hehe? Yarabivuze. Reba agahinda uba uri kuntera. Yabaga yava hehe? Hari ahantu ko bahabonye ngo imyenda yabaga yava hehe? Niranzu se niwe wayubatse? Niranzu niwe wayubatse? Bivuge tubyumve. Ariko Wambabariye koko. twavuze ko amufashije ibintu byinshi, ibyo bintu byinshi. Fari, tubwiye nk'ikintu cy'ibanze ashobora kuba yarakoze. Basi nyumva gato. Njye ndashaka basi, sibyo? Wihangane, sibyo? Wihangane. Vuga vuba. Byose nakoraga nakomeza nkabikora. Ntabyo nkeneye. Kandi yarasezeranye. Okay, basi Fani, mfite gift yawe mu modoka, tugende nyigure. Genda usabuze abandi bakobwa ugenda ukoze. Njye nakuzaniye. N'umuhungu Fani, jya gufata gift. Nta wundi mukobwa nshaka. Agufata gift. N'umuntu Sipina ugenda azabibone. yishugunye. Jya gufata gift. Ntiwongere kunzanaho ngo nawe Ni mu ukuri modoka ndashaka yawe wowe. bintera iseseme. Imodoka Jya gufata gift. Nabura uwayiha yijugunye. Wajya waraza ukajya kuzana iyo gift Wagiye tukareba. bakayiguha se? Byarakomeye. Niba uyishaka. Mwaryaga amafaranga utari washaka, ngo byarakomeye. Fani, ihangane. None yagiye kubagaruka. Ihangane. Se wambabariye? Ariko nawe Nakuzaniye nawe ikibazo ibintu cyawe. byinshi nzi neza ukuntu Reba nawe ikibazo Ntabyo cyawe. nkeneye. Wambabariye, Yakubajije ikimenyetso cyerekana ko ibyo Ese bintu byose wambabariye, bimuhaye. man? Wambabariye? Nose uri gutereta? Ko namwitaga. Aya azabaze uri gutereta umugore Mbese w'abandi. ndatereta umugore wanjye n'ubundi. Umugore Ese wanjye. umugore wawe mwasezeranye he? Fani, basi. Uwo mugore mwasezeraniye muri Amerika. Nyine mwasezeraniye. Mwasezeraniye muri Amerika ntitwabimenye. Fani, basi. Mwasezeraniye heza? Basi nkumbuye kumuhobera. Basi nkumbuye kumuhobera. Ariko banza wararozwe. Afite ikibazo cy'ihungabana. Mwasezeraniye hehe? Ashobora kuba yararose mwasezeranye. N'ubu buryo aba yambaye ngo yavuye Canada. Nta icyo akora. Iyo Canada niyo mu Nyabugogo. Ni Hari abantu Canada ya Nyabugogo. Hari abantu ngo batangiye kumuvumbura muri comment, bavuga ati ubu ngubu Canada ya Nyabugogo. Ati cyo gituye Nyamasheke, ati cyari ikirayi cya Cyangwa Nyamasheke. Rusizi. Ariko man, Cyari Cyangwa ikirayi cya Rusizi. Nyamasheke. None ngo uvuye Canada. Urimo nyivangira mu kiganiro mfitanye na Fani uyu munsi. Nta kiganiro Avuga ngo njyewe afitanye nawe. Ko ntacyo ntagukoreye, naguhaye amafaranga ukayanga. Kandi ariko nta kiganiro afitanye nawe. Nagutumiye njyewe? Urumva nawe nakakuvugiye, ariko ibintu burimo nta mufuti ufite kade. Ibipantaro by'ibideshiri. Ngaho Isengeri nyumve. wagira ni ikanzu. Uzi ko bituma ambwira nabi se? Ego nawe urasebanya. Va hano basi. Oya. Nawe sohoka. Oya, oya, ndekura, ndekura. Cameraman, so bibona nshyira hasi. Abasore, nimukwirinda abasore ngo muterure abantu uko mubonye. Imbaraga ndazifite, nabiterura bro. Ngaho ngera unerure. Siko mwe hano ni ku bavandimwe bro, wowe nta nubwo Ubundi bakuzi. Kuvuga ngo wavuye Canada, ubundi ubwo akazi kora akagera ubwo Ubundi uzaba ukora iki? mu rugo rw'abandi. Ubundi ukora iki? Bibaye ko uru rugo rutanga umugabo. Ubundi ukora iki? Ubundi aka nkaho ufite Nyine ubundi ukora iki? Uko ufite ikibazo. Fani, mubaze ikintu akora. Ubundi ukora iki? Akora iki se nyine? Barakubaza ngo ukora iki? Cyakoreye bwabaga, cyakora mu mifuka y'abana. Aragira ati kora iyo bwaba. Barakubaza ngo ubundi ukora iki? Niba bagusohoye hano, sohoka utake, sindagusiga Impamvu hano. bavuga ngo yavuye Canada ni ukubera isengero yanditseho Canada. Ey ey! Niyo mpamvu. Hey! Siko ariyo mpamvu. Ey ey! Kuba isengero yanditseho Canada Ariko bivuze Fani ngo nawe wavuye Canada. Fani nawe asebanya mu cyayenge. Oya. Fani nawe asebanya mu cyayenge, wabanje uravuga ngo ikanzu ye ngo ni ikanzu, iyi sengeri wayambara ikaba ikanzu. Ihanganira atatu. Niyo nakambara ejo, urabona hari indi pantaro, hari ikintu nakambara mbere. Tugende nguhe gift nakuzaniye. Genda urebe wowe. Hano bari kuvuga ngo taha mu musore wanjye, we bari kukubwira. N'ubu buri wihereza iyo gift sinzi ibyo ari byo, ubijugunye cyangwa uyishyire mushiki wawe. Bari kukubwira ati umusore wanjye, wakitaye ukava mu rugo rw'abandi. Ahubwo abantu baze kutubwira, ngewe mbona umujama, ngewe sininya kubivuga, ngewe ibintu byose binjemo ndavuga, mbona umujama ahubwo afite ikibazo. Mbona afite ikibazo. Do asubiye kwicara mu muryango. Wagira ngo aha ni iwawe, uburyo bahagurukira mu muryango none bahaguruka. None ikintu kiri kunsetsa no kureba ko kunyiterurisha. Ese marahagurukira mu rugo, bite byawe? Bahagurukira mu muryango igihe Urasohoka cyangwa ntabwo usohoka? Oya, buretse, genda gakeya. Niba bari kugusohora, niba bari kugusohora hano, sohoka. Niba bari kugusohora hano, sohoka. Nigeze nsohora se? Kandi bari kugusohora. Ntabwo ari wowe urimo uransunika, wowe uransunika. Fani, waje Wanzanye, wanzanye. Waje ukamusohora Nyine akagenda. wanzanye wowe. Umva Fani, ibyo ari kukubwira, hano ni iwawe. Waduhaye. Ntabwo ndava hano ngusize kuko n'abantu banseka. Kwicarira mu muryango. Na Suve nagusanze hano wamuteza ibibazo n'abantu banseka. Ntabwo ngushyigikiye. Niyo bakubwira ngo usohoka, sohoka ugende. Winkoraho ikindi, singushaka. Kuko njye sindakoraho kamera utasohotse ngo ugende. Ushobora kuvanga utaza kunteza ibibazo. Ariko bro, nawe ntabwo uri shyashya. Ntuzanagaruke kandi. Comokere, toka. Urugendo rwiza. Toka. Kameramani yasetse yapfuye. Ni gutya tubasohora mbonera mu kazi. Toka. Njyewe mbona no mu kazi njyewe ndetse namusiga hano. Ese bro, ubundi watse kunkurikira wowe? Aya shana, uzajya ubona imikino aho ngaho we. Oya. Umva. Fani, wabibonye? Umva man. Fani, wabibonye? Iyo umujama baramufunga. Udatuma Ibyo bintu uri kwikora, baragufunga. Udatuma nkora haramu imbere ya Fani. Hano ni ku Ntabwo bavandimwe. haramu imbere ya Fani wowe. Kumva neza. Ibyo bintu muba mwigize, ariko abantu bo hanze baba bameze nk'abafite ikibazo. Nkaho unyiciye gahunda man, wakomeza ugakomeza Hanze. ukanzanaho ibintu by'ubugoryi gutyo. Ntabwo wayinkubita. Wagahagarara. Ariko bavandimwe, no muntu azasoza guteza ibibazo. Niyo Canada ya Nyabugogo nakubwira. Bro, ariko n'ubundi uciye gahunda. Wagira ngo ntabwo wareba hanze. Ese wamvuye inyuma ubundi? Kuko umuntu ushaka, Fani, ko umuntu ashaka kurwana nanjye. Mva nkubwire. Reka ndeko kamama, shyira hasi iyo piki, shyira hasi iyo piki. Nashaka ko ibyo mwafasha byose mubisiba. Ni njye ugiye gutura umujinya. Ntabwo nshaka. Niba bari kugusohora hanze, sohoka Ntabwo hanze. nshaka ko aya mashusho ajya hanze. Wowe se unege ku buryo nkora Mbese ufite amakosa? uburenganzira bwo kumfotora no gufata amashusho? Ndabufite. Ubu wese. Ndabufite. Nkwereke ikarita, ngiye nkwereke ikarita. Iyihe karita se? Uri Ibi none ibi ngibi uri Ushinzwe iki nyine? Ushinzwe iki? Urafata ipiki muri kino gihugu, ipiki kubera iki nyese ko utayinkubita? Niba bagusohoye hano, sohoka hano Bro, ugende. siba ibyo bintu. Nanjye mfite ubutabera bwanjye, siba ibyo bintu. Ubutabera se? Ubutabera genda ubuzane ubutabera. Nyine siba ibyo bintu uri gufata. We nawe siba ibyo bintu nawe. Nibeshye ubikoreho, njye turasereba. Bro, bro. Njye turasereba. Mwese Iyo ndakaye. ndabahinga. Uhingana nande? Mwese ndabahinga. Ubwo rero uraje sansuveri, ntaho hari baragutesheje ibyo yari ugiye gukora, ugiye Ntabwo kwanduza. atari ubugoryi bwawe man. Atari ubugoryi bwawe ra. Uri kureba zahabu yahuye nawe ugashwirira. Umva, si ibyo bintu nawe. Oya, sohoka aha ngaho. Si ibyo bintu bro. Shakira ipiki hasi. Si ibyo bintu man. Wasibye ibyo bintu bro. Wasibye ibyo bintu. Ngiye gukora amakosa imbere yawe. Ngiye gukora amakosa. Mbese uri guteza umutekano mukeya. Ngiye gukora amakosa imbere yawe. Man, umujene, man, reka nkubwire. Ngiye gukora amakosa imbere yawe. Uyu mujene nta Suzi ukuntu nitonda, Fani. Witonda. Karitasi, ahubwo we sohoka ahangaha. Ahangaha ni wowe uzi ubundi. Sohoka ahangaha, muginga we. Sohoka ahangaha. Fani, nangize Ubu umuntu, ikintu uzi n'ukuntu nitonda. Mva hejuru. Wangiza nde? Mva hejuru. Wangiza nde? Wowe uza guteza umutekano muke ahangaha ni iwawe. None ngo Cameraman, mfashe. ubutabera. Mfashe iyi telefone. Ariko reka nkwereke. Urasohoka nusohoka. Ushobora gukora agashyi hano. Hano se ni wowe uza kurwana? Mugiye kurwana uri usura hagira. Va hejuru y'umugore w'abandi. Nawe wanjye ngira. Mbese ubwo umeze nk'umuntu. Hejuru y'umugore w'abandi. Va hejuru y'umugore w'abandi. Bro, wanditse man. Bro, wanditse man. Cameraman, kingura bahite bafunga. Jya kura cameraman, funga ngo ntabwo asohoka. Hano ni ku bavandimwe baba. Bro, wanditse man. Urandekura. Wanditse man. Urandekura. Wanditse man. Njye mba ndi mu kazi, mba ndi mu kazi kanjye, bro. Wanditse man. Ase urabona undusha imbaraga wowe? Toka. Wowe urashaka kurwana ngo uramenera kamera sha? Ko nawe ko ushaka gufata amabuye. Turebe ko cyagiye. We petit yangu, wowe umufitiye inzika umunsi duhurira. Aho ngaho natwika. Hano. Aho ngaho. Hano se ni iwawe cyangwa ubona naje ndi kuvuga ngo ndi mu kazi kanjye, ukagira ngo nshinzwe gufata amakuru gusa? Niba uzanye akavuyo, ndaguterura bro, ndaguterura. Mayibo, ngaho jya mu modoka tugende, ngaho jya muri iyo modoka tugende. Wowe kuva twahurira mu nzira. Mayibo, iyo modoka uba uvuga siri he? Cameraman, bereke iyo modoka bavuga iri he? Iyo modoka uba uvuga iri he? Nta muntu uzana imikino muri kino gihugu, urumva petit? N'ahandi hose. Wowe duhura mu nzira ugashaka kumena kamera ngo ntabwo nyishyiraho, ngaho n'ubu ngubu uyimena hariya bari kumwe n'abantu ugira ngo. Reka niyo mwajya mukinga aha ngaha. Reba nk'ubu ngubu mbanje gufata inkuru, mbanje kwifatira inkuru, hakazamo n'imirwano. Ese Fani, wowe ko wumiwe? Ntabwo nari kumusiga hano. Reka mbese ubundi yaje ate? Mumpamagara, sinzi umuntu wasize afunguye igipangu, njya kubona murakinguye niyicariye hano. Mbese ubundi njye none imodoka bavuga iri he? Hariya ko nta n'imodoka mbonye hano. Se iyo mu nzozi. Wasanga bazitiye. Hari ukuntu baza bagakodesha imodoka z'umunsi umwe. Duhura bwa mbere, noneho uburyo yanyigizeho nk'umuntu wa danger. Sinabikubwiye ngo wasanga ari iya boss? Twahuriye mu Biryogo ariko n'ibindi bitipe by'ibimayibobo, nanjye nshyiraho kamera kugira ngo tuganire. Ibyo bitipe bishaka kunyongoza, bishaka kumenera kamera. Bene mpamvu narinjiye n'ubundi mvuga ati ntabwo ndi bumusiga aha ngaha. Ni Canada, hahandi nakubwiye nyine, nta handi. Ya mashyira ngisize hariya hanze. None ubundi umuntu atera urugo rw'umuntu. None ubundi umugabo wari he? Agiye mu kazi. None wabimubwiye ariko ko yaje? Ndabimubwiye. None rega nawe uzajya wita wihutira kubwira umuntu. Nawe hari nk'ikintu n'ubu ngubu nubwo hariho kamera, tuba tugomba kujyana inama. Yicaye hariya hanze mu kanya ugiye ukabona arinjiye, kandi nshaka gukuraho kamera nkigendera. Ngiye guhita amafunga. Ahubwo reka nsige mbibwiye Souvenir, mubwire ati wa mujama musanze hano, turanashwanye, cyangwa nawe umuhamagara ubimubwire, kandi namumeze telefone ngiye mbimubwire nari sibyo. Reka tumuhamagare, urumva, tumubwire ati hano umujene yateye urugo, ko ushobora no kumusiga aha ngaha. Nta n'uwamenye nka wa mungani wanyu ko bishobora kuba cyagambiriye, gishobora kuba cyanagambiriye cyagize. Hari abantu babona nkora ibi ngibi ngo hoya, ngo none se ngo ntabwo njye ntabwo nshyigikira amafuti. Mba naje gukora inkuru, ariko birahinduka kabisa. Hello? Yewe. Bimeze bite se? Ati ntabwo nje gukamera. Umva se, ahubwo njyewe nari ndi gukata n'ubundi ndi gushaka inkuru nk'ibisanzwe nka si wawe. Ubu tuvugane hariho n'ubu hariho kamera kabisa, uri live. Nka si wawe nsanga wa mujene wa umwe wa Madrid, nsanga yasarishije ngo yenda kurwana na Fani, ariko musohoye nabi kabisa. Uri kuza nubu ari hanze, ahubwo niba ugeze hanze mushobora kuhahura niba atari yagiye. Mushobora kuhahurira kabisa. Nta nubwo akicara. Reka kamera, ukuyeho kamera kabisa.